twiziza kwibohora ku nshuro ya 26 turareba Bugesera nk'akarere katagiraga amashuri twabibutsa ko nko muri 1994 akarere kose twari dufite amashuri abiri yisumbuye rimwe rya leta n'irindi ryigenga ishuri rya Ririma n'ishuri rya Pebunyamata uyu munsi rero nyuma y'imyaka 26 turavuga akarere karimo amashuri yisumbuye arenze 50 kandi ari no ku kigereranyo cy'imyigishirize ireme ry'uburezi bishimishije kuko tugira amashuri aza mu ya mbere 10 mu gihugu n'abana batsinda mu gihugu tukaba tugira abaza mu myanya ya mbere 10. Nitwa Rurinda Innocent kandi umuturage wavukiye no mu karere ka Bugesera nubwo bakaba ntuye aba rumwe mu bashinze ishuri ryitwa Espoir de l'Avenir. Muri 2000 twatekereje gushinga ishuri turyitwa Espoir de l'Avenir rikaba ryatangiriye dukodesha ahantu ahahoze hari polaye polaye naho bororaga inkoko nyuma dukodesha umwaka umwe mu mazu ya padiri nyuma dushaka gushaka ubushobozi tubwishakamo twubaka ishuri. Kuva icyo gihe rero muri 2001 ishuri ryaratangiye mu nyubako zacu nk'uko mwabibonye ariko turishimira ko twakiriye ababyeyi bose bo muri akarere barasubijwe twakira abana. Kuva muri 2008 abana batangiye gukora ibizamini bya leta. 2008 abana bose baratsinze. Kwibohora ku nshuro ya 26 turibohora isura cyangwa ishusho mbi akarere kari gafite mu myaka ya kera. Akarere kari kazwi nk'akarere kadafite agaciro, nta bikorwa remezo bijyayo, nta bufasha buva ku rwego rw'igihugu bugana Bugesera. Ndetse akarere mu myaka ya za 60 abantu bimurirwagayo bumva ko ari nk'igihano bagiye kubaho nabi. Murabizi amateka y'iki gihugu, abagiye bavanwa mu tundi turere tw'igihugu bazanwa gutuzwa mu Bugesera ku ngufu hakiri amashyamba, ariko nta n'icyizere cyo kubaho, ari nko kuvuga ngo abantu tubazane nda bazicwe n'ubujyahabi. Uyu munsi rero isura yarahindutse, turavuga akarere buri wese yifuza kujyamo, turavuga akarere imishinga mikuru yirukankira, turavuga akarere abantu baza guturamo, yewe n'utahafite ibikorwa n'utunzwe no gukorera ahandi ariko agahitamo kuza gutura mu karere ka Bugesera. Ntabwo twavuga kwibohora tudakomoje ku kwihaza mu biribwa, icyo nakwita nko kwibohora inzara. Hari imyaka ya kera akarere kacu kagiraga ikibazo cy'inzara, ahanini bikomoka no kuzuba ibihe ntibiduhire. Ubu rero nyuma y'imyaka 26 turizihiza ko hari ibikorwa byagiye bikorwa bituma byibuze ubu abaturage bacu bihagije mu biribwa bejeje, ndetse tunabihuje n'uburezi twavugaga. Mu Bugesera twamaze kwakira kaminuza ya mbere muri Afurika y'ubuhinzi RICA, Rwanda Institute for Conservation Agriculture, ikaba iri mu karere kacu ariko izatanga umusaruro izigisha abava mu gihugu hose n'imihanda yose y'isi. Kwihaza mu biribwa hazamo no gutunganya umusaruro ubivamo, icyo twita post harvest, kuko muzi ko akenshi umuntu ashobora no gusarura toni ariko iyo yageza ku isoko cyangwa yagira icyo akoresha kikaba ari nk'igice cya kabiri, kuko undi musaruro uba wabitswe nabi cyangwa se wangiritse, cyangwa no kuzabona uruganda ruwutunganya bimuhenze cyane kurusha kuwugumana mu rugo. Uyu munsi rero turavuga Bugesera irimo inganda. Murakoze. Njye nitwa Nzeyimana Celestin, ni umuyobozi w'uruganda. Uruganda rukaba rwitwa Mayange Rice Company Limited, rukaba ari uruganda rwatangiye muri 2013 mu kwa mbere niho rwatangiye ibikorwa. Uru ruganda rwo ubwo birafatanye cyane, bifatanye no kwibohora cyane, kuko icya mbere nakubwiye ko ari Leta y'u Rwanda yarwubatse. Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda niyo yubatse uru ruganda, batekereje icya mbere ku baturage. Bigaragara nyine ko kwibohora kujyanye no gutekereza n'icyateza imbere umuturage. Urabizi hano mu Bugesera hari ahantu h'izuba h'inzara,
baza batere ku ruganda batunganya ibishanga kandi bishanga nabyo ni ibintu bitunganywa ku mamiliyari nk'igishanga kirurambi ko numva numva ko cyatunganyijwe agera hafi kuri miliyari 8 kandi nicyo kinini kidumuceri urumva rero bifatanye cyane no kwibohora nyine kuko urumva nimba leta ishobora gutekereza itereka ari ahantu akaba ari ifata initiative yo kwatera ku ruganda noneho ntiruhatereke ngo irugumemo icuruze yonyine ahubwo ikavuga ati ariko abantu batuye muri ako gace nabo bapiganirwa urwo ruganda bakaguramo imigabane urumva kandi noneho kwibohora nanone ntigutandukanye n'umutekano ibyo byose nanone tubikesha umutekano abikorera ku giti cyabo mu karere nabo bariziza kwibohora bagaragaza n'iterambere bagezeho iyo ufite akarere katagira hoteli bivuze ko kadasurwa bivuze ko nta nama zihabera nta bashitsi benshi baza kandi ubundi abo nibo bazana amafaranga mu gihugu kuba rero twiziza kwibohora ku nshuro ya 26 tuvuga ko dufite amahoteli akomeye ku rwego rw'igihugu tuvuga ko dufite ayo mashuri n'abakozi bajyana nayo tuvuga imishinga minini irimo iza mu karere muzi nk'umushinga w'ikibuga cy'indege muzi icyo cyanya cy'inganda imishinga irimo muzi umuhanda wa Ngoma Bugesera Nyanza watangiye kubakwa ku gice cya Bugesera ubu twamaze kwiyuzuriza stade ya Bugesera nayo yakira abantu mu mikino ibyo byose nibigenda bifasha icyo bikorera ku giti cyabo bakoraga nitwe Eugene Higiro mpagarariye urugaga rw'abikorera mu karere ka Bugesera n'umunyabugesera kuva na kera twiboye ku mu mutwe nta bantu mbere ya jenoside yakorewe abatutsi bajyaga bajya hanze ubucuruzi twari tuzi bwari ubucuruzi buherera hariya muri Kigali ariko uyu munsi leta y'ubumwe nziza yatwaguriye amarembo dusigaye tujya Dubai dusigaye tujya China dusigaye tuzenguruka isi yabaye umudugudu tukazana ibintu ku buryo turanguza natwe kandi inahangaha ntabwo twaranguzaga ariko ubu ngubu ubucuruzi bwacu bwaragutse nawe nugera mu mujyi uraza gusanga arimo abantu bafite ibintu byinshi bishimishije bakura hanze bikaza direct hano mu Bugesera abanyabugesera rwose China na Dubai turahajagajaga umunsi ku wundi kwibohora kandi umuntu ntabwo areba gusa aho umuntu avuye n'aho ageze ahubwo areba no gusigasira ibyagezweho ibyo wizihiza bizabaho bite mu myaka iri imbere kandi ibyo ipfundo ryabyo ni uko bigizwemo uruhare n'urubyiruko abakiri batoya byajya ku mwihariko w'abakobwa mu karere ka Bugesera harimo ubundi kintu cyabagaho kera cyo guhera mu gikari cyo kugira ipfunwe ubu ngubu ubona ko abakobwa cyane cyane urubyiruko rw'abakobwa mu karere rwasobanukiwe ko guhabwa ijambo ugomba no kurikoresha ukiteza imbere ugatinyuka imyuga abandi batatinyukaga muri no gahunda yo kwibohora ikintu cyane cyane twibuhuye ni imyumvire noneho cyane cyane ku bakobwa ku gitsina gore turashimira leta y'ubumwe rwose yongereye agaciro umukobwa umwana w'umukobwa muri iki gihugu akabasha kwitinyuka agakora kuko muri kampani yacu harimo n'abakobwa benshi ni abakobwa bane n'abahungu bane byumvikana ko kera wabwiraga umukobwa ibintu nk'ibyo rwose ntapfe kubyumva ariko ubu ngubu natwe turakataje mu nzira cyangwa mu rugendo rw'iterambere muri ICT nk'ibyo dukora ni ICT kubyumva ku mukobwa biragoye ariko twaritinyutse turakora ikindi aba urubyiruko ntago rwatinyukaga mbere ariko muri gahunda yo kwibohora rwose turashimira ko kubera izo encouragement leta iduha n'amahugurwa nk'iyo bootcamp twigiyemo ibintu byinshi kandi ibintu twahigiye wanabyishyura n'amadolari ntabara ariko twabyigiraga ubuntu ayo yose ni amahirwe leta ibiduha itwigisha kwitinyuka twigiyemo kwitinyuka gukora uburyo ukora business ntucike intege ugakomeza kugeza igihe ugereye ku ntego yawe kandi ugatekereza kure ya plan ibi bya hafi ugatekereza ukanarenga imbibi boda ukagera no hanze byose ni ibintu batwigishije kandi ni ibintu tutigishije ni leta cyane cyane idushyiramo izo mbaraga ikintu twibohoye cyane cyane rero ni imyumvire ni mentalite ni mindset karere ka Bugesera iyo tuvuze kwibohora ku rwego rw'igihugu yego ariko ku rwego rw'akarere tugira umwihariko buriya turi akarere kashegeshwe cyane n'amateka mabi ya jenoside yakorewe abatutsi
n'imyiteguro yayo byo twagiye tuvuga uburyo abantu bagiye bahatuzwa ikandamizwa ryabaye icyo bisigerageza rya genocide nuko nta nugerageza genocide ahubwo yabaga iri mikorwa ariko ibyo byose byakorewe mu karere kacu byagera rero kuri karundura ya 94 ugasanga nitwe karere navuga gafite inzibutso ebyiri ziri ku rwego rw'igihugu ibyo nabyo hari icyo bivuze kuvuga rero kwibohora bitugarura muri 94 abantu bamaze kurebana n'urupfu mu maso bakumva ryajwi ry'inkotanyi ribabwira ngo humura humura ntugipfuye ese hari abandi uzaho bihishe ntacyo kibaye abarwaye bakavurwa ushonje akagaburirwa umunyantege nke agaterurwa rwose nta wavuga kwibohora tudashimiye ingabo za RPA inkotanyi ku isonga nyakubahwa Perezida wa Repubulika wayoboye urwo rugamba gitwari kandi n'ubu akaba kitubereye ku isonga nitwa Nkurunziza Francis mfite imyaka 67 muri iyi myaka 26 tumaze twibohoye wareba yareba utanashaka no kubyemera biramurora ariko kuri ko kurigaragaza RPF yahinduye abanyarwanda ihindura imyumvire y'abanyarwanda ihindura imitekerereze y'abanyarwanda yemeza abanyarwanda ko bagomba kubana batarebana mu ijisho ry'amoko icyo ni cyo kintu gikomeye cya mbere yahinduye urugamba yarwanye ntabwo rwapfuye ubusa urugamba yarwanye rwahinduye u Rwanda ntori barusha intambwe perezida nyakubahwa Paul Kagame turamushimira cyane nk'urubyiruko mu cyimbo cy'urubyiruko rugenzi rwacu kuko benshi ntago wenda bari bahari icyo gihe barwanirira igihugu ariko turabyumva mu mateka natwe bikaduha ishema ryo kugira ngo tuzagere aho bageze urugamba rwo kurwanisha amasasu bararutsinze kandi rwararangiye byanagenze neza noneho twebwe urugamba turimo ni ukwikura mu bukene tukigobotora iyo ntuze y'ubukene abakira murimo rero turarikiwe kubitaha ibyo bikorwa tukabyizihiza mu gihe twizihiza kwibohora ku nshuro ya 26 umwihariko urimo ni uko uyu mwaka tuzabikora tuzirikana ko turimo tubana n'icyorezo cya coronavirus bituma rero tutazahurira ahantu turi benshi nk'uko dusanzwe tubikora tutazegerana ngo dusabane ubundi twajyaga rwose tubyina tukegerana uyu mwaka rero tuzabikora duhana intera twigengesera twubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo ariko n'undi tubyizihize kuko kwizihiza ni mu mutima kandi n'ibikorwa birahari reka mbahe ikaze mwese mukomeje gukena ibiganiro bya BTTV twizere yuko ibiganiro byose kuva mu gitondo bikomeje kubanogera nk'uko mwabibonye dutangira nk'uko cyangwa se muri kubisoma ni urugendo rwo kwibohora mu karere ka Bugesera nicyo tugiye kuganiraho twatangije mu video igenda isobanura ibintu byinshi bigiye bitandukanye njye nitwa Karera Kayura akaba ari njye ugiye gufatanya n'abatumirwa banjye kugira ngo tubagezeho iki kiganiro ni ikiganiro cyiza kuba ari cyiza ndarikiye gukurikira kugira ngo ntimuze gukuraho ko hano ndi kumwe n'abanyabigu cyangwa se abantu b'abanyamateka bagiye batandukanye kandi baza kutubwira ibintu byiza cyane turaganira ku rugendo rwo kwibohora mu karere ka Bugesera imyaka ibaye 26 uyu munsi turi tariki 5 ku munsi w'ejo twari tariki 10 ubwo twizizaga kwibohora cyangwa se ku nshuro ya 26 u Rwanda rwibohoye cyangwa se abanyarwanda benshi bongeye kubona ituze cyangwa se kongera kubona umucyo niko nabivuga reka mpere hano iruhande rwanjye ndi kumwe na Rutayisire Jackson nguhaye ikaze Jackson murakoze cyane kuvuze nitwa Rutayisire Michel Jackson akaba ndi umuturage hariya mu karere ka Bugesera umuturage ari ku karere ka Bugesera nkeka ko hari n'ibindi bintu ku ruhande rusanzwe unakora ya usanzwe ndi umukozi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa nkaba ndi umuntu w'impuguke mu mateka ari nabyo tugiye kuganiraho tu reba icyerekezo cyo Bugesera mbere n'iyubu ngubu nyuma y'imyaka 26 twibohoye n'iyubu ngubu ubusanzwe tukunda iyo dushaka kureba urugendo rw'akarere runaka hari igihe twitabaza ubuyobozi tukitabaza nka meya cyangwa se undi mukozi ni nawe ugenda bidusobanura ariko uyu munsi turi kumwe navuga nk'abahamya b'iterambere ry'akarere ka Bugesera ntabwo ari we yonyine turi kumwe ndi kumwe no ku ruhande rwanjye rwa Binomi David ngira ngo ni kanongere mu majoro mumbabare ntabwo nari nkongeye mu majoro rwa Binomi David
tubaha ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Nk'uko bivuze nitwa Ritard Major David Rwabinumi. Nkaba nanjye ntuye mu Bugesera. Narabonye ikiruhuko cy'izabukuru muri 2018. Nkaba ndi umuturage mu karere ka Bugesera ndikorera. Ngira ngo nawe ni umuturage mu karere ka Bugesera, ariko hari n'ibindi agiye azwiho aza no kudusangiza. Ngira ngo iyo umuntu ashaka nandike muri Google yandike mu Rwabinumi David, araza kubona ibigwi by'uyu mugabo. Ibigwi byanyu ho gato cyane. Ubundi nk'uko bisanzwe birazwi cyane cyane abantu bakunda ku bamenyeye ku rugamba rwo kwibohora. Yego. Cyane cyane muri 1994 igihe narwaniraga hariya kuri iriya nzu y'Inteko Ishinga Amategeko, ari naho twari turiyo abasirikare 600. Abantu rero bagiye gusura iriya ngoro yo kwibohora no guhagarika Jenoside, abantu iyo bahageze rero iyo bageze hariya narwaniraga nibo bagera bakababwira ko ari igihe wari uhari, bagashimira baba bazi ko ntakiriho. Gusa rero muri icyo gihe niho abantu benshi bagiye bamenyera amateka yanjye, benshi baranampamagara bakambaza uko bimeze. Muri uyu ntuze rero nibwo umuntu umije aha ngaha, so ndumva yenda ibirambuye aza kugenda abibabwiraho uko urakoze cyane. Abantu bakumenye neza yari mu basirikare 600 bari kuri CND, by'umwihariko nibo uri kuri yambunda mujya mubona hejuru. Abantu benshi bakunda kubabwira amateka. Imana ishimwe aracyariho, araza kudusangiza urugendo rutari rworoshye rwo kubohora iki gihugu, cyane nk'abantu noneho bari mu mujyi wa Kigali. Hari habera urugamba rukomeye, hari abatagize amahirwe yo kuharenga, yo kubona igihugu u Rwanda cyiza tugenda tubona. Uraza kubidusangiza. Akarere ka Bugesera ari nako mutuyemo, murakazi cyane Jackson, urakazi uburyo kagiye gatera imbere. Waduha ishusho y'akarere ka Bugesera n'iterambere ryayo. Murakoze cyane. Ukavuga tuti iki gihe byameze gutya, ariko kudari uko bimeze. Ngira ngo mpereye mu mateka atari aya kera cyane, kuko Bugesera bufite amateka yihariye kuva muri za 1990. Ni ahantu hatujwe Abanyarwanda baturutse mu gice cy'Amajyaruguru ndetse n'ahandi, babajyana muri kondisiyo y'imibereho itari imeze neza y'icyo gihe, ndetse biba na kimwe burya mu gisobanuro cya Jenoside. Yari zone rero itagira umuhanda, itagira inyubako, itagira amavomo, itagira amashuri. Nubwo hari umubare w'abanyarwanda bake bari bahatuye, bari barahatuye bashaka inzuri mu buryo bwo korora no guteza imbere ubworozi bwabo, ariko amateka atwereka ko akarere ka Bugesera katujwe kuva muri za 1990. Abantu batujwemo ku ngufu, bambuwe ibyabo, babujijwe uburenganzira bwabo, bateshejwe ibyabo. Urwo rugendo rero gufata abo bantu ukabatuza aho hantu, nta kintu kiza ubifuriza, nta kintu kiza ubahajyaniye, ni ikintu kigaragaza ko nta n'ibikorwa byiza by'iterambere byari kubakurikira, kuko icyari gitumye bajya kuhatuzwa yari umugambi utari mwiza. Ubwo buzima rero mu nshamake bwarakomeje, urebye kuri leta ya Kayibanda, imibereho yo mu karere ka Bugesera n'ituzwa ry'abantu baho, ubuzima bwaho bwari buryo buciriritse, kubaho ari ubuzima bugoye. Yewe twihuse ukajya no kuri leta ya Habyarimana, ubuzima bwari pire. Kugira ngo umuntu afate icyo kigereranyo, uyu munsi nta nubwo ni ibintu bitagereranywa. Kuri leta ya Habyarimana, akarere ka Bugesera kari kagizwe na komine 3, hari komine Gashora na Ngenda akazana Kanzenze. Abo bantu bose bari batuye hariya mbere ya Jenoside, nta mashuri yahabaga nk'uko mugeze kwibona mu buryo mehoza bisobanura imibereho n'ubuzima bwaho butari buri mu rwego rw'imibereho y'abantu bahabwa uburenganzira bwabo. Ubwo buzima rero abantu babagamo, tugiye mu buryo bwa education, ahantu hubatswe bwa mbere ishuri rimwe ryaririmo naryo ryubakiwe impunzi z'Abarundi. Ababyeyi baza kwishakamo ibisubizo, bashinga amashuri, bashinga ishuri rya Pebu Nyamata. Abari amashuri bari muri iyo zone y'akarere y'uturere zari komine icyo gihe, zari komine 3. Nyuma yaho haza kuza ishuri ry'imyuga kitwa Gajepo. Usanga abo bantu ubuzima bwabo, imitekerereze, kwaguka, gutera imbere mu buryo by'imyigire bwari bugoye cyane. Nta buzima bwari buhari. Wareba ku muhanda, nta muhanda wajyagayo. Umuhanda wajyagayo, umuntu wajyaga i Bugesera, abantu babizi kuva mbere ya Jenoside, kwari ukwitwaza igitenge ukagenda witwikira ivumbi. Kuva Kicukiro kugera byibuze Nyamata rwari urugendo rumara amasaha 3 cyangwa 4. Ubwo rero ntavuze kugira Gashora cyangwa se gukomeza kugere ku Ruhuha, niyahoze ari komine Ngenda.
urebye mu buzima rero muri domaine y'ubuzima nta vuriro ryahabaga nta vuriro ryafashaga abantu yakavuruka ari gahari ni centre de santé ya Nyamata abantu bivuzaga baturutse muri commune 3 ugasanga ariho ubuzima buri bari muri condition y'imibereho wavuga ko idafite igisobanuro idafite ejo hazaza uvuye muri domaine y'ubuzima rero bw'imibereho no kwivuza ukaje mu buryo bw'iterambere abantu babaga hariya urwo rugendo rwo kuza Kigali kurangura wende tugiye mu bikorera ubuzima bushingiye ku iterambere ku bantu bikorera bwari bugoye niba tuvuze education ikaba itaragendaga muri sante mu mibereho ikaba yari igoye nta vuriro rihari ukaje noneho kubikorera abacuruzi nta buzima bari bafite kuko abacuruzaga bari abantu barangura ibintu Nyamata barangura Kigali abandi bagakora kaforode muri mu Burundi baciye mu biyaga aho bambukaga ugasanga n'abantu basa n'abari muri enclave bahebarizwa hano hamwe imitekerereze rero iyo abantu batagenda buriya ibisa nifunze ntago waguka mu bwenge ntago waguka nibyo abindi bavuga ngo kanyoni katagurutse nikamenye iyo bwiza ubwo bugesera bw'icyo gihe rero yari zone isa niyashyizwemo abantu badafite agaciro badafite uburenganzira badafite n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu butubahirizwaga mu buryo bwose ugereranyije rero imiyoborere y'icyo gihe iriho ubuyobozi bwari buhari bwari ubuyobozi bwigisha ivangura rishingiye ku moko ibintu byironda koko akarengane urwango ubugizi bwa nabindenga kamere byari byarahawe nibi amateka twereka ko mu myaka yabanjije mbere y'uko genocide iba n'abana bashobora kubona batsinze muri commune ya Kanzenze ngende cyangwa gashora ngo bajye kwiga amashuri yisumbuye cyari ikibazo gikomeye cyane abo bantu rero iyo mibereho yabo uyu munsi tuyigereranyije no kwibohora twizihiza ku nshuro ya 2026 ni ibintu dushobora gukora comparison usanga bihura aho uyu munsi usanga akarere ka Bugesera kagizwe n'izahoze arizo commune 3 ubu ngubu kagizwe n'imirenge 15 ariko abaturage byibuza muri buri murenge uhasanga byibuza amashuri 2-3 yisumbuye buri murenge ufite centre de santé abaturage ba buri murenge ufite aho kwivuriza abantu ku buryo bwa hafi kandi noneho abagize uburwayi bukomeye bakagira kuri hôpital ya karere ikaba yabatransferi ikabohereza i Kanombe CHK cyangwa Faisal mu bijyanye n'imibereho n'intera idasanzwe wariba ku bijyanye n'iterambere nta muhanda twagiraga bahuzaga umujyi wa Kigali na karere ka Bugesera ariko uyu munsi dufite kaburimbo iva hano Kicukiro ikagenda ku mupaka u Rwanda n'u Burundi na karere katagiraga amahoteli bivuze ngo muri domaine y'ubukerarugendo nta kintu cyabagamo ariko uyu munsi habarizwa hoteli nko mwaze mubibona mu chamake cyegeranyo kigaragaza ibyagezweho mu myaka 2026 yo kwibohora mu karere ka Bugesera habarizwa hoteli ikomeye yo ku rwego rwo hejuru la Paris Hotel hakabarizwa Palace Roque akaza Paris Gashora n'izindi zigiye zifatika ku buryo ari za guest house arama za moteri usanga ubuzima iterambere rihari icyo gihe nta bugize heba uhageze ukareba inyubako nziza ya karere ka Bugesera ofisi ikoreramo ushobora kujya muri ministeri mu bihugu ndetse biciriritse ushobora kwigeranya na n'ibiro by'umukuru w'igihugu mu bindi bihugu bidafite iterambere rifatika urebye rero ibikorwa by'iterambere biri mu Bugesera bishyashya ukareba stade y'imikino ni ikibuga cyiza cyane kitagira uko gisa bafite n'ikipe ya Bugesera FC ukareba uburyo Bugesera burimo gutera imbere harimo kuba ku kibuga cy'indege mpuzamahanga ibyo ni ibikorwa by'indashyikirwa ushobora gukomozaho ukavuga ngo akarere ka Bugesera mu myaka 2026 intambwe yatewe ni ntagereranywa ukagaruka rero kubijyanye n'imyumvire n'imitekerereze y'abantu uyu munsi turimo kwizihiza ku nshuro ya 2026 kwibohora mu karere ka Bugesera twaje hano muri iki kiganiro dusize umuyobozi w'akarere guverineri w'intara y'Iburasirazuba n'umuyobozi wa PSF baje kugabira abaturage inka abaturage batishoboye barokoze genocide yakorewe abatutsi ni igikorwa cy'indashyikirwa aho abikorera bafatanye n'inzego bwite za leta bagatekereza ku bene gihugu rubanda rugufi baciriritse badafite amikoro bagambiriye kuzamura imibereho kugira ngo ejo hazaza hazabe heza ubwo buyobozi rero nta kintu babugereranya nacyo ku itariki 3/7 ibikorwa by'indashyikirwa byagezweho mu karere umunsi wo kubyizihiza kubera kwirinda COVID-19 byabereye mu murenge wa Ruhuha twubahiriza amabwiriza ariko ugiye mu buryo bw'imiyoborere n'imitekerereze y'abantu bafite ubumuntu twagiye gutaha inyubako mazo agira kuri 2028 yatashwe y'abantu batishoboye batari bafite aho baba akarere ka
kabubakiye kabatuzamo hari ivomo ry'amazi hari amashuri yubatswe gufatanya n'abaturage ukareba ubwo buzima ukareba ishusho y'uburyo ibyo bikorwa byaje gutahwa event yo kubitaha bimurikiwe bihawe benebo benebyo ariko ikintu gishimishije cy'ubuyobozi bukataje kurusa ubundi no kubona umuyobozi w'akarere bamubwira ko mu bantu batujwe muri iyo midugudu harimo umukecuru ukenye utishoboye ufite n'uburwayi ariko akavuga ati sinagenda ntageze kuri uwo muntu ibyo ni ikinyiranyo cy'imitekerereze ubuyobozi bwashishikariza abantu urwango no guhemuka ariko uyu munsi nyuma y'imyaka 23 twiziza kwibohora meya n'umuyobozi w'ingabo polisi baravuga ati uwo muntu icyo kibazo afite reka tumugereho iyo sansi y'ubumuntu iyo ntambwe gutambuka bakamugereho mu nzu yahawe bakamureba umukecuru rero bashimiye avuga amagambo rwose akomeye avuga ati abana banjye muzashimirenye kuba perezida w'Afurika ibindi byabagaho abana banjye bambazaga niba ntagira igihugu bakambaza impamvu ntagira homba kandi intege nke n'uburwayi afite atishoboye ni ikigeranyo cya hafi rero kigaragaza itandukaniro ry'urugendo akarere ka Bugesera kamaze gutera mu mitekerereze mu iterambere mu myumvire ariko birangajwe imbere n'umuyoborere myiza twari turimo kuvuga ngira ngo ibyo byose ariko ntago byapfuye kugerwaho gusa ntago byapfuye kugerwaho imyaka 26 tubara ubu ngubu hari impamvu yabyo ariyo impamvu ugiye kuri Major Bitaratse usobanurire ukuntu ibi byagezweho gute ubwo ni urugendo rwo kwibohora urugendo rutari rworoshye cyane urugendo adusobanuriremo anatubwira amateka yiwe mu bijyanye na Sena murakoze cyane urugendo rwo kwibohora ntabwo rwari rworoshye urugendo rwari rurerure cyane kandi rurimo n'intambara rurimo imvune nyinshi mu by'ukuri urugendo rwo kwibohora impamvu yarwo narwo kugira ngo urwo rugamba runabeho kugira ngo abantu batekereze kwibohora hari impamvu ya mbere ni uko nyamukuru ni uko hari abantu bari barahejejwe hanze n'amateka y'iki gihugu baravukijwe igihugu cyabo bakibuzwamo uburenganzira impamvu yindi ni uko nanone n'abari bitwa ngo bari basigaye mu gihugu bakirimo bari bakirimo batakirimo nta burenganzira babufitemo harimo ibintu by'agasumbane harimo irondakoko harimo guheza abantu mu mashuri ntibige kimwe imibereho ntibimwe ugasanga mu by'ukuri atari igihugu ahubwo ari nk'ikintu kirangwaho gusa cy'ishusho kigaragara ko ari igihugu ariko atari igihugu nyacyo ku buryo wavuga uti iki ni igihugu gifite icyerekezo kizanaterana imbere ibyo rero urwo rugamba niyo mpamvu habayeho urugamba rwo kwibohora nuko hari abantu benshi baboshye batisanzuye mu gihugu cyabo muri 90 rero mu kwezi kwa 10 nibwo urwo rugamba rwatangiye batangira kugenda hazamo ibyo bibazo nakubwiye bikenera imbaraga kuzitakaza se impfu z'abantu benshi nabizi ko n'uwari umuyobozi w'ingabo icyo gihe ko yahise nawe atabaruka ariko abasigaye ntabwo twacitse intege twahise tubona ubundi buyobozi ku rugamba turakomeza turakora ariko tugirana n'ababyeyi bacu bari barasigaye inyuma nabo bakadutera ingabo mu bitugu badushakira imibereho ariko turavuga tuti ibyo ari byo byose ikivi twatangiye tugomba kucyusa kabone n'aho bapfaga abandi bagakomereka abandi bakamugara ariko basigaraga ari muzima afite ubuzima afite imbaraga yashoboraga gukora uko ashobora ntabwo byigeze biduca intege ngo harimo abatabarutse bapfuye barasiwe ku rugamba harimo abamugaye kuko hari n'umugezo y'abagara uruhande rwe ukabona baramurasha araguye arapfuye ukamuterura ukamugeza yose cyangwa ugakomeza bamwe bakamujyana abandi bagakomeza bakarwana ibyo ntabwo byashoboraga guca intege ariko ni izo mpamvu nakubwiye gatoya nuko nkanjye navukiye mu buhungiro ababyeyi banjye bari barahunze muri 1962 gutyo mvukira hanze nkurira hanze mu gihugu cy'abandi ukiga bagucyurira ntushobore kuba wakora ikintu bakagura ati ugikora uragikora ariko uzi ko
ejo nejo ubundi ushobora kugisigaye byose mwiratana n'ibyacu namufite igihugu cyanyu n'umukazana ibyo ngibyo kombirati ariko ubwo ukavuze ngo ibyo ari byo byose nta mwanya ufite bakubonagamo nk'umuntu nta byangombwa bagufite ngo uvuge uti ngewe none ubu nta kibazo yenda basangura umuntu araho utari umuntu ubwo hari byibuze hari ubwo mwavuga icyizere cyo gutanga bagamufite icyo gihe mu by'ukuri mbere ya 90 na ya 82 abantu benshi basaga naho bakize benshi bikubera nabyita nk'ubujiji cyangwa se kubera gutatana abantu bagasa naho bari nk'abari traumatize abenshi bumvaga nta yindi mibereho nyine ngo bazaba aho ngaho bakwiberaho gutyo uko babayeho bagahera aho ngaho Mariyo muri 82 aza kubaho ikintu leta ya Uganda yari yobowe na Obote aza kuvuga ati abanyarwanda basubira iwabo kuko baduteje icyugazi baraduteje umutekano muke baradutwikira umwami y'ihanga baradutwikira baradusahura turambuka duhungira mu Rwanda ni ishusho nyine nashatse kugira ngo nkwereke ko hagombaga kubaho kwibohora yenda kubifatika noneho duhunze tugiye mu Rwanda aho kugira ngo batwakire nk'abanyarwanda bari hanze ahubwo ntibatwemera nk'abanyarwanda ahubwo bahuza umuryango w'abibumbye bavuga ngo niba batabare babafashe kugira ngo impunzi z'abagande zibahungiye mu Rwanda zibone uko zibaho bo batabaza isi ngo ibatabare ibafashe kwakira impunzi z'abagande muri make nta hano mwe wari wemewe ntaho umuntu ntaho twari twemewe urumva ubugande ntibwatwemeraga n'u Rwanda ntibwigeze gutwemera tubaho nk'impunzi z'abagande abagande bate n'abanyarwanda abanyarwanda bate n'abagande mbega duhera mu kera gakondo tuhaba imyaka igera kuri ine twagira ngo twagarutse mu yumba twohereje mu Uganda muri 85 mu kwezi kwa cumi na kumwe nabwo batwohereza ari uko batwibye icyo gihe Museveni yari amaze gufata amajyepfo yose ya Uganda asa naho ari uhayoboye ubwo bakajya bazana amabisi ya onatrako nijoro bakadupakiramo bujura HCR itabizi bakatujyana bakatumena hariya ku muyanja za Rwempasha twamuke tujye gufasha mwene wacu afata ubutegetsi ngo dusubire mu gihugu cyacu mu by'ukuri twarambutse tugerayo iyo tuza gusanga yenda abatwirukanye badutwikiye bakihari ntituba tukiriho kuko ubundi bari batwohereje ku mwanzi watwirukanye bashobora kuba bari kuzatugirira kuba baratugiriye nabi ubwo rero urumva yuko muri icyo gihe ubwenge bw'abantu benshi bwarakangutse ku buryo buri umwe wese yatekereje icyo ari cyo aragishakisha kubona uva ahantu wari uri bakwirukana ngo ujye iwanyu wagere iwanyu bati nk'ubu wacu wowe ugenda subira iwanyu hagati aho urumva nk'umuntu ugomba gutekereza hagati aho nk'umuntu ugomba gutekereza noneho ukagira amahitamo ariko nanone hagati aho n'ubundi hari abari barabibonye mbere babitekerezaho ari nabo bashoboye kugira ngo bubake ari umutwe wa politiki ari n'umutwe w'ingabo bo bari barabiteguye bihari rero muri icyo gihe ubwo hatangiye kubaho gusansibiriza urubyiruko kwinjira igisirikare nabwo ntabwo byari bitworoheye kwinjira igisirikare winjira mu gihugu cy'abandi naho habamwe itotezwa yuko bari bazi ko tutari abenegihugu n'ubundi kandi ukabona twinjira mu ngabo zabo nabyo byatubereye urundi rugamba gusa turihangana ukababazwa cyane ariko ufite icyo ugambiriye ukavuga uti ni ntabwo ku rugamba rwo muri iki gihugu kuko nabo baje kugera muri za 87 ibyo byari bimeze nabi mu majyaruguru ya Uganda hari umugore witwaga Rafena n'abakoni bariya bose hari intambara mbi cyane bakabadufata bakatujyana tukajya mu rugamba ku rugamba rwa Rwanda kandi barebaga mwebwe b'abanyarwanda batwaraga ingabo zose kuko twari twaravanze nta kuvuga ngo uriya batayoni y'abanyarwanda cyangwa abanyarwanda babereya twaravangaga twese tukagenda bagatwara abasirikare bose ariko ntihaburagamo abanyarwanda n'abenshi banaguye no ku rugamba rwose muri icyo gihe baguye ku rugamba uganda barapfuye nabo benshi cyane
ariko tukavuga ati utazagwa Uganda azagira icyakora yego ubwo ibyo nabyo byatwubatsemwe imbaraga byatwubatsemwe imbaraga zo kuvuga ngo byanze bikunze icyakorwa icyo ari cyo cyose byafumaho kugira ngo nzongere mbure pfa na rumwe mbure iw'abandi mbure niwa cyahabyarutswa nuko napfa ukaba mugane mu Burundi ngo aho kuri imbwa nabe mfa umuntu rero yabaga afite ikintu kimusunika kuko yari twari tumaze gukanguka mu bwenge tumaze kureba aho aho turi ubu rero tutangira urwo rugamba muri 1990 nibwo wari uturangaje twaje aratwambutsa tugeza mu gihugu haratabaruka ariko dukomeza kurwana kuko twari dufite impamvu twari dufite impamvu ituma turwana twari dufite icyo turwanira ku bwacu twarirwaniraga tukarwana n'abari imbere mu gihugu bavukijwe uburenganzira batagira bataba bari aho ngaho badafite nabo ntacyo bari cyo ubuyobozi bubi igihugu kibi kitafite imiyoborere kitita ku baturage kitita nta domine ibyabyo buvuzi haba amashuri byari nk'akazu gusa akiga bene runaka bo mu gaca kanaka abandi ntibige abandi bakazamurwa mu ntera mu gisirikare abandi bagapfunyagezwa ugasanga igihugu uretse Ruhengeri na Gisenyi nibo bari abantu bakomeye mu ngabo nibo bari abayobozi nta muntu wambwira w'ibyumba cyangwa wa Gitarama cyangwa Butare cyangwa Kibungo cyangwa Gikongo yewe na cyangwa nta n'umwe wari byibuze bari hejuru y'ipeti rya Leta cyari igihugu cyabamwe cyabamwe gusa Twinjiye CNDD muri 1993 mu kwezi kwa 12 mu kwezi kwa 12 nibwo twinjiyeyo tuvuye ku murindi tuje duherekeje abayobozi bacu bari baratoranijwe kuzaza kuyobora muri guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho n'amashyaka menshi kuko byari byaremejwe mu mishyikirano ya Arusha ubwo rero bemeranywa yuko hari ingabo 600 zigomba kuzaza kurinda abo bayobozi biremerwa igihugu kirabyemera leta y'u rwanda irabyemera bonera byemera baraza badukura ku murindi ingabo 600 baratuzana badusitare kuri sendi n'abo bayobozi tubanaho nabo hariya mu gihe gito rero ngira ngo ariko bagakomeza imishyikirano bagenda bayica naba bayobozi byarenze bipfa nta nurajya muri ministere ngo ayobore bitewe nuko leta yagendaga ibidindiza Habyarimana yaza gusinya aho kugira ngo asinye akagenda akabizambya akagenda atabisinye byo bamaze kwemera ngo akagenda atabisinye yajya ari byo kabyiga amagwe byasemba bizahira mu mpapuro akagenda atabisinye cyangwa akanga no kuza bikadindira ariko ubwo ikibazo byabaga ari uko bariho bo bategura kugira ngo bakore na nizo ngabo bazazipfundikira hariya n'abo bayobozi babice natwe dupfe noneho ni ukuvuga ubwo baza kubikora gutyo RPF yari kuba noneho isubiye inyuma ariko sinzi ko byari gukunda nk'uko bitandakunze kuko n'ubundi ntibigeze bagira izo mpuhwe ni nacyo bari bagambiriye muri iyo ntambara nyine yabiraga hariya ubwo tuza rero duherekeje abo bayobozi bacu bahageze birapfa nibwo hajemo rero ya ntandaro yo kurasa indege Habyarimana gato tutaragera aho hantu bivuga ko ari mwe mwihitiyemo ko mu bya seni yes hari ngo bashaka kubajyana ahandi mwe mwihitamo seni kuki mwahisemo seni umutimu yaje kurekinga cyangwa gutoranya aho tuzajya ntabwo nari nyirimo ariko ikigaragara ni uko hariya ariho hantu hashobokaga kuba haba ubwirinzi uti kuki bashaka ngo bajye ka Kigali ngo tujyane ka Kigali kuko ari ikigo cya gisirikare bakanaporopoza ikani kuko naho hari ikigo cya jandaro aho hantu bombi noneho bagasanga ntaho abayobozi bazaba noneho babazana hano bageze basanga ariho abantu abasirikare bashobora kuba bafite byibuze ubwinyagamburiro urugero nka hariya ka Kigali urahabona uko hameze iyo urebye uriya musozi wa mu Kigali ukareba inyana uzarebera ukareba jari iri hano hakurya
noneho ukareba ka kigari ku nkomeza byonyine bigoherereza ishusho yuko gupfa kushobora gupfa mu kanya kangana gusa kuko hari imisozi ihanamiye iriya ntuza hari ka kigari ngo aho wari kujya ku musozi wese yabaga ari kureba yego gikame rero noneho urebe iriya musozi y'ibumbogo hejuru uyireba uko imeze urebe n'uriya musozi wa Shari witegeye ikame noneho urebe n'indi misozi yabiri hano hafi ireba hariya ikinyinya iri hejuru urumva ko byose rero urumva ko nabwo nta bwinyagamburiro wabona ariko hano hariya kuri Senegal urabona ko haragutse haragutse nta handi bashoboraga kujya ngo babe batu zingazingiramo cyangwa batuhundahundira nk'uko bashaka nkeka ko ari nayo mpamvu yatumye bakora iki bahitamo hariya kandi icyo gihe hari hatarubakwa hari igisambu uriya nzu yari ifite muze nini cyane ku buryo nta kibazo cyari gihari kandi byaranadufashije burya abantu ureba kure uzi icyo akora agomba no kumenya uko agomba kubara ngombwa rero ko hariya hari inzu nziza ikwiye abayobozi bacu bagomba kubaka numva kandi hari n'ahantu tugomba gushyira defense tukahaba nk'abasirikare dukoze uburinzi twirinze ku buryo buhagije ku buryo twumva turi kakateba nta mpamvu icyaba icyo ari cyo cyose twashobora kwirwanaho kandi bigakunda nk'uko twabigenje ngo twageze rero kuri ya mbunda y'amateka cyangwa se y'ibigwi iriya mbunda bivuga ko hari n'abandi babaga bari ariko ntibabasha kugira amahirwe yo gukomeza ubuzima wowe yigezeho ryari uhimaze hiye kingana gute iriya mbunda ubundi ni imbunda yanjye narashishaga no kuva mbere ntarasi niyo ari imbunda yanjye niyo yari imbunda yanjye ngenza naje nayo nkizana hano baza ariyo kuzakoresha mu kazi haramutse hari ikibazo kivutse kuko nibyo bateganyaga nk'uko byagenze koko ko bariya twari tuzi amacenga yabo byarumvikanaga kandi nta nubwo twagombaga kuza tudafite ibikoresho byo kwirinda iriya mbunda rero ni imbunda nazanye ni imbunda nize ni imbunda nari nzi nakoreshaga nyizina nayisobanukiwe ku buryo bitanguye hariya nari ndi kumwe n'abasirikare bane ariko umwe ntiyashoboye kubaho urugamba rugitangira yahise bamurasa ngo yaguye ntiyahise apfa irahari ariko yaragiye kubera ibikomere nyine ariko njye ndakomeza abandi nahise mbakuraho bigizayo mbashyira ahantu mu mayesikariye ntabwo ntabwo mujye muguma aho ngaho nizajya nkenera amasasu isheni nzajya nyizanira cyangwa giterere muzajya muyumva yibarangura hanze muze muyifate ntihagire umuntu wongera gusohoka ngo aze ajye hejuru njye mu mahari uri hari hejuru wenyine uri cyonyine amasasu yashirana byiza asigaranye nk'isheni imwe nkagenda nkahagarara ahantu nkayijugunya bakumva kibaranguye hanze bakaza bakayakira bakongera bakarodinga bakamfata ayandi yuzuye bakayatereka hanze ku muryango wazamukaga wasohokaga hariya hejuru nkaza nkayifata nkagenda nkayiyegereza iyo uri hariya uba ureba he uri hariya wabaga ni he hano waba uri gukontorora hariya ntaho utabureba ni hejuru y'umujyi wa kigali rwose ari hari ka kigali ubu hariya ari kanombe uba urebayo ari kane ubu hariya ari kacyiru ubu hariya ahantu hose ubu hariya iriya mbundi ifite ubushobozi bwo kurasa kugeza ubundi ibirometero bine ibirometero bine urakoze cyane ngira ngo urubyiruko rwinshi rumenye amateka abenshi bamuba nibazaga niba umusirikare uri hano aracyariho ngira ngo aracyariho rero muramureba twagarutse kuri Jackson dusubire gato Bugesera ngo tuvuye mu mujyi wa Kigali ku rugamba mu byagiye byo dusubire Bugesera nk'umuturage ubu ngubu ni kimwishimira nk'umuturage utuye mu Bugesera uko bikorwa biri mu Bugesera ni kimwishimira ubona habaye uburyo umunsi ku munsi ugenda ubona impinduka ya murakoze ngira ngo ibyo kwishimira ni byinshi ariko byose bigira aho bihera ikintu cya mbere abaturage b'akarere ka Bugesera ngira ngo twishimira kandi tuguriho n'abandi banyarwanda n'ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa
Perezida wa Repubulika Paul Kagame ari nabwo butanga imibereho myiza iha abanyarwanda muri rusange kimwe n'abanyabugesera uburyo bwo gupiganira ubuzima bwo kubaho. Ikintu cya mbere twishimira uyu munsi dufite amashuri nk'uko nari nabivuze muri buri murenge. Buri mwana wese afite uburenganzira bwo kwiga. Umuturage wese afite ubushobozi bwo kwivuza binyuze muri mituweli, binyuze muri sante de sante ziri muri buri murenge. Dufite amashuri yisumbuye, ubu dufite na kaminuza y'ubuhinzi n'ubworozi, ni ishuri ryiza mpuzamahanga riri mu murenge wa Rweru. Ni ishuri rizafasha abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abanyabugesera batuye hariya. Ni akarere rero dufite karimo amahoteli, ubukerarugendo, inama zikomeye mu gihugu zibera hariya, ariko ikisumba ibindi nk'uko nari nabivuze ni imiyoborere myiza. Niryo shingiro rya byose, kuba abantu bafite umutekano, kuba abana biga utsinze agatsinda, ufite ubushobozi bwo kwiga, ukora business akayikora nta nkomyi, ukora ubucuruzi bwe rwose akisanzura. Abanyabugesera barasohoka bajya hanze kurangura, yaba mu Bushinwa, Dubai, bakazana depo, abari mu mirenge bakaza kurangura inyamata, inyamata nabivuze ko basohoka bakajya no hanze y'igihugu. Ubwo buzima rero, iyo mibereho itandukanye ku buryo budasanzwe n'ubuzima abanyarwanda babayemo by'umwihariko abanyabugesera, arimo tuvuga nk'akarere duturutsemo. Uko kwibohora rero tuvuga ku banyarwanda, hari ukwibohora ingoyi y'ibitekerezo bibi. Abaturage ni abantu bari positive, ni abantu bafite imitekerezo isobanutse, ni abantu batagifite urwango n'ivangura rishingiye ku moko cyangwa se n'akarengane ako ariko kose. Ni ikintu abantu bakwiye kwishimira. Ni abantu bibohoye mu bukene. Winjiye mu mujyi wa Nyamata ufashe nk'ishusho yawe ukagereranya na mbere ya Jenoside, ntabwo ushobora kwibaza ko wari umujyi muri icyo gihe. Kari akantu k'agasantere kari aho, harimo umuhanda w'ibitaka, amazu adasobanutse, ubukene bwugarije abaturage, ibibazo, imibereho mibi, kutagira sapoti y'ubuyobozi, bari mu icuraburindi. Ariko uyu munsi userutse mu karere ka Bugesera, urenze hariya kuri Nyabarongo, ukabona uruganda rw'amazi rurimo gutunganywa hariya ku kiraro, ukagira bakunze kwita Nyabarongo, agiye kuza supurayinga abaturage bose b'akarere ka Bugesera. Wakwigira imbere ukareba uburyo abantu batuye, inganda zihari, ukareba ugera kuri tukareba hakurya ukabona amashuri meza arimo kubakwa, wagera mu mujyi wa Nyamata ukareba ubwirirane rw'amahoteli n'amahetaje, ukabona inzu nziza zirimo kuzamuka, abantu benshi baturutse hirya no hino bifuza kuza gutura mu karere ka Bugesera. Ibyo byose rero ni umutekano, ni imiyoborere myiza, ni imibereho myiza, ni ukwibohora abantu bagize. Ikirusha ibindi rero ni uburyo ubuyobozi butekereza ku bantu baciriritse, abantu badafite mikoro, abadafite nk'abakorozwa, abarwayi bagafasha uburyo bwo kuvuzwa, abantu ba rubanda rugufi bagahabwa uburyo buvana imibereho yabo ku rwego rumwe bakajya ku rundi. Ni ikintu cyo kwishimira rero, ni ikintu cyo kwibohora. Ejo bundi twari kuruhuwe nk'uko nahoze mbivuga, ababyeyi, abadamu bibumbiye mu rugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa RPF Inkotanyi, bakoze ikintu cyiza cyane cy'indashyikirwa. Bagiye kugabira umuturage umwe wamugariye ku rugamba rwo kubohoza igihugu. Iyo mitekerereze yimbitse rero, uko kwaguka abantu bafite ubumuntu, bafite icyo bagezeho bagatekereza ku wundi, nabwo ni ukwibohora. Ni abantu bafite ubwenge bwiza, bafite imitekerereze isobanutse, batekereza ku bandi, bavuga bati ubwo ejo hazaza hacu twifuza ko hamera neza kurushaho, ariko hari umuntu uri hasi. Ni ikintu rero kitabayeho mu mateka yatambutse, kubera ko abantu iyo uganiriye n'abasaza ba kera bakubwira ubuzima babayeho, bakubwira akarengane, bakubwira itotezwa ryahabaga, bakubwira ubugizi bwa nabi ndengakamere, kwica abantu no kubavutsa uburenganzira bwabo, ukagereranya n'imibereho y'uyu munsi, aho buri muntu wese abyuka afite icyizere cyo kubaho ejo hazaza, buri muntu ku rwego rwe. Ndetse ikigushimije kurusha ibindi twavugaga, umuntu wageze ku ntera agezeho agatekereza ku muntu uciye bugufi yumva ko yamuzamura. Kwibohora rero, iyo mitekerereze myiza, ubwo bufatanye, uko gushyira hamwe, iryo terambere twifuza ko abantu bagenda mu mujyo umwe, ni ikintu cyiza abantu bakwiye kwishimira muri iyi myaka 2026 twizihiza yo kwibohora. Ngira ngo ni imyaka 2026, ariko ibyo byose hari urugendo, hari ahantu mwifuza no kubona Bugesera mu myaka iri imbere. Mwumva ko muzavuga atanga hano turanyuzwe. Kimwe n'abandi banyarwanda muri rusange, abanyabugesera turi mu cyerekezo 2050. Yego. Business abazikora barakataje. Abiga barakataje, ntagaruriro bifuza kujya ku rundi rwego. Abakozi gushyira hamwe, gufatanya amakoperative, muraza kubireba mu nshamake ya ka filime documentaire twakoze
kagaragaza ibyagezweho mu karere ka Bugesera mu myaka 2026 ishize ntabwo ari byose ariko twagerageje gusura inganda ibishanga by'ubuhinzi n'ubworozi tureba amahoteli akomeye inyubako zidasanzwe zaje mu karere ikibuga cy'indege twavuze kigiye kuza ibyo byose urwo ruhererekane icyo cyerekezo abanyabugesera bose bakirimo bifuza ko ejo hazaza intambwe twateye mu myaka 2026 turi mu cyerekezo cya 2030 kimwe n'abandi banyarwanda ntekereza ko akarere ka Bugesera kazaba kakataje kageze ku iterambere rirenze iryo dufite muri iki gihe urakoze cyane ngarutse rero kankugarukeho ariko noneho nk'umuturage noneho wa Bugesera ubu ni iki wisiranganyije amazi kabati ibikorwa nakoze cyangwa se ibikorwa twakoze ubu ngubu ndabyishimira ndimo uyu ni umusaruro w'ibyo twakoze cyangwa se urugamba twarwanye ubu nk'umuturage uko no uwo muturage usanzwe ni ubuzima ubu ngubu bumeze bite tugeranyiza ubuzima hari ubuzima mwabayemo wagiye uba mu buzima bwinshi bugiye butandukanye ubu gutunga ubu ndavuga gutya ubuzima bwo burakomeje ariko n'ibyishimo birahari mu by'ukuri iki gihugu uko nagisanze muri 1994 intambara irangiye ndakubwiza ukuri n'uwakihunze muri icyo gihe akaba akiri hanze mu Rwanda uje ukamutereka muri uyu mujyi wa Kigali ukamubwira uti aha ni he ntabwo yakubwira ati ni Kigali niyo wamujyana i Kibungo cyangwa ukamujyana mu Bugesera aha umugenzi wanjye ari havugane n'aho dutuye byonyine akagera mu Bugesera ukamushyira muri centre ya Nyamata ukahamutereka utahangaha ni he ntabwo yakubwira kuko i Nyamata ntabwo yari ihari ryari izina ariko nta kintu wahabona ari ibintu by'umusaka biri aho ngaho bidafite icyerekezo mu by'ukuri uretse na Bugesera ntuye niyo ngenda ahandi mu zindi ntara mu tundi turere mbona mu by'ukuri umuhate wacu ntabwo wabaye gusa ibyo twaruhiye ntibyabaye ipfa gusa yewe na bagenzi bacu bamennye amaraso bakava mu bagapfa bakagwa ku rugamba ntabwo bapfiriye ubusa kuko ndakeka ko iri terambere ryose ririmo rigaragarira amaso y'abantu ryose umusingi waryo ni amaraso y'abana b'abanyarwanda bitangiye igihugu cyabo bagapfa bakagwa ku rugamba bitangira igihugu uriya ni wo musingi ukomeye cyane kivuga nk'uko nk'ibi bihe iyo bigeze jyewe mfata impande ebyiri mbyumva ukubiri hari igihe mbabara ko iyi periyode igeze biraza noneho nkareba icyo gihe uko byari bimeze nkareba none nkanongera nkareba igihe tugezemo numva birashimishije ariko nanone nkongera ngasubira inyuma nkareba n'abagenzi banjye batashoboye gusoza urugamba baguye ku rugamba nabo bikantera agahinda ariko nkanezezwa n'uko batapfiriye ubusa batameneye amaraso yabo batayameneye ubusa ahubwo yabaye ishingiro ry'iterambere nkongera nkashingira no ku ijambo nyakubahwa perezida wa repubulika yatubwiye tukiri inyuma mu ishyamba atubwira ko ari twebwe tugomba kuba umusingi w'impinduka zose zigomba kuzabaho muri iki gihugu kandi tukagira n'ubwenge tukamenya cyane kurushaho kugira ngo bizadutandukanye n'abariya twarwanaga nabo abe ari twebwe tuzaba icyitegererezo byabaye byiza rero niyo mpamvu nkubwira nti umuhati wacu ntabwo wabaye ubusa twaruhiye ukuri n'abapfuye bapfiriye ukuri kuko kugeza ubu ngubu ibonye igihugu cyacu uko giteye rwose nawe ukibuka akazi wakoze njye nkanjye nibuka akazi nakoze na bagenzi banjye bakiriho na bagenzi bacu bapfuye mu by'ukuri niko byagombaga kuba kandi twarabiharaniye tubigeraho birashimishije igihugu cyacu kirashimishije kigeze heza kiracyanagenda mu by'ukuri kiracyanagenda kuko imbere hacyo hazaba heza kurusha kuko biziko uhereye 1990 ukageza uyu munsi mu myaka 2026 turangije ntawe agatekereje ko iki gihugu cyakoze mu gikorwa kigeze hano urebye iterambere ry'abaturage ryonyine ukareba umuturage uko yari ameze ukareba n'uko ameze iki gihe ukareba imibereho bafite ukabona n'imyumvire bafite biguha ishusho y'igihugu cyacu aho kigana urubyiruko rw'iki gihe
rwose ubona narwo rufite icyerekezo kuko kenshi nkunda gukurikira n'ibiganiro n'urubyiruko cyangwa nkabona ku ma televiziyo atandukanye ku mashene atandukanye urubyiruko rugaragaza ibikorwa byabo berekana uko bagiye bihangira imirimo uko ibyo bamaze kwigezaho nkabona abadamu rwose bakataje mu bucuruzi bafite amafaranga nkabona ibintu byinshi bimpereza icyerekezo cy'iki gihugu mu myaka irindwi muri 50 ubwo wenda ashobora kuzagezayo ariko ntanagejeje bazaba bari mu gihugu cyiza cyane kinejeje ku buryo n'ubukandi intangiriro yabyo turi no kugana ku musozo ngira ngo ni masaha nayo ntabwo batworoheye niyi nama noneho wagira urubyiruko kugira ngo ibyaruhiwe byose bizagumye guheshwa agaciro n'uburyo n'ubundi tuwe ari urwo rugendo rwo kwiyubaka ubunkeka ko kwibohora gusigaye ntabwo ari uko kujya kurwana ahubwo none n'urwo kwiyubaka urubyiruko inama narugira ni ugukura amaboko mu mifuka ni ukudategereza akimuhana avuga ndakara kuvuga ngo ndize ndarangije ngo ngomba kujya kubona akazi muri biro runaka muri minisiteri runaka muri kampani runaka oya nibishyire hamwe kuko nizo mbaraga z'igihugu iyo zimaze kwishyira hamwe zigahura zishobora kugira icyo zigeraho ariko iyo zitatanye biba birangiye so ikindi barebe igihugu cyabo bagikunde nk'uko umwana akunda nyina kuko nacyo kirabakunda kuko ni umubyeyi wawe nibave mu bintu by'ibiyobyabwenge ababwirwa mu bintu by'ibiyobyabwenge buriya baba bata umwanya wabo busa baba bica ubwenge bwabo nta viziyo baba bafite mu by'ukuri nibakoreshe imbaraga zabo bakoreshe ubwenge bwabo ariko barwane no gusigasira igihugu bagejejweho n'abakuru babo na ba se babageje mu gihugu cyiza bavukiye mu gihugu cyiza nibasigasire ibimaze kugerwaho ahubwo nabo bongeremo imbaraga kugira ngo bubake nabo bagire icyo batanga umusanzu wabo nabo ugaragara buri muntu ahari yumve ko hari icyo agomba gukura ku gihugu cye kugira ngo nawe byibuze agire umusanzu atanga ku mbaraga zifite nk'urubyiruko rwo muri 94 rwari muri iki gihugu ibyo bakoze birazwi ni nabo bashinze igihugu ni ukuvuga ngo rero muri iki gihe urwo dufite urubyiruko rw'ubu ni rwo rugomba kugira uruhare n'ubundi gukomeza kubaka cya gihugu kuko nizo mbaraga bari bafite icyo gihe kandi ntabwo abantu bakorewe bashoboraga gukwira igihugu cyose ngo batemagure abantu babamare byakozwe n'urubyiruko n'uyu munsi rero urubyiruko rurasabwa kugira ngo rwubake runarinde ibimaze kugerwaho ntihazagire uza ngo abisenye cyangwa ngo abashuke abizeza ibindi bitangaza bitabaho ngo nibaze azabakorera ibirenze ibyo bari byo azabaha ikindi gihugu kitari iki ngiki mazagira undi muntu bizeze ibindi bitari ibi twaruhiye tumaze kubagezaho ngo baze ababwire ko zabahiriza ibindi bo nibakore ibyo babona nibumve ubuyobozi bagire imyumvire nta kindi igihugu cyabo kirabakunda kandi ni icyabo nta n'undi uzaza kugikorera nibo bagomba kugikorera urakoze cyane Jackson inama dusoza waha urubyiruko mu rwego rwo kugumya kubaka igihugu twifuza murakoze ubutumwa nagenera urubyiruko muri iki gihe cyo kwizihiza kwibohora ku nshuro ya 2026 ni ukubabwira ko kwibohora ni urugendo kandi ruhoraho ingabo za RPA zabohoje igihugu zihagarika jenoside zishyiraho guverinoma y'ubumwe ubungubu turakataje turashima ibyagezweho mu myaka 2026 byinshi cyane ku rwego rukomeye cyane yaba mu rwego rw'isi no mu ruhando mpuzamahanga ubona ni igihugu gifite ishema gifite umwambaro kitari kigeze kwambara mu bihe byatambutse ibyo byose rero urubyiruko rukwiye kumenya ko ni imbaraga z'igihugu yarabisobanuye neza fande zarakoreshejwe mu gusenya igihugu ariko imbaraga z'igihugu z'abari muri RPA nizo zahagaritse igihugu nizo zabohoye igihugu zihagarika jenoside ibyo byose rero uko gushyira hamwe uwo muhate iryo shyaka gukunda igihugu no gukorera hamwe no gushaka ibisubizo mu bihe ibyo ari byo byose nicyo urubyiruko rukwiye kwigiraho muri iki gihe kugira ngo ejo hazaza tubashe kuzasigasira ibyagezweho murakoze cyane ikiganiro tugeze ku musozo wacyo cya kiganiro cyiza cyane kangushimire Major Alterte
Edwabinumi David murakoze cyane ndikako ikindi gihe TV abakenera mu cyangwa kwitabira ubutumire bwanjye tuzabiyitabira murakoze cyane niko kana Rutese Jackson reka ngushimire cyane kuri ikiganiro kiza mutugejejeho ndetse munasoje muduhana inama murakoze cyane ngende ari kare akayura mukomeze munogerwa ibiganiro BTN TV ikomeje kubategurira.